Yes nguhaye ikaze wowe wakoze subscribe nkubwira ko bayo utarayikora nkubwira ngo rwose uburi muratwiba bitewe n'aya makuru tuba turimo turaguhereza update ziba zigezweho gatanu kuri gatanu. Reka rero nkubwire yuko amakuru tugiye kuvuga ubungubu amakuru yaniza yandi nkuru zirimo ziramira izindi. Nkubwira ngo mu majyepfo M23 ubungubu noneho iri mu rugendo yerekeza muri Uvira, nyuma yuko Kamanyura igice kimwe Wazalendo zirimo ziragikontorora ndetse harimo n'umupaka wa Kamanyura. M23 yakoresheje ikintu cyitwa repli strategique, irakatikira imisozi ya Kamanyura, iragenda igiye kubanza kwirukankana ingabo z'u Burundi ziri muri Uvira, ibanze zikureyo zinyura ku mupaka wa Katumba zibanze zisubire iwabo. Uwitwa General Neva rero nawe yavuze ngo mbere yuko inyishyamba zigira hafi n'umupaka wanjye, ibyiza nuko ingabo zanjye nabanza nkazikura muri Kongo. Amakuru rero mfite nakuye mu nda y'isi nuko General Neva yagukura ingabo ze mu gihugu cya Kongo cyangwa se ku butaka bwa Kongo, kuko ngo yamaze kumenya neza ko izi nyeshyamba ziramutse zimwegereye zikegera ubutaka bwe cyangwa se zikaramuka zimuteye mu gihugu cy'u Burundi, yamaze kubona yuko ingabo afite zidashobora kumurindira igihugu ngo zibe zagiporoteja ngo mwanza atakinjira. Ubwo rero ahisemo gukura make karenge ngo akuremo ingabo ze hano muri iki gihugu. Ikindi kintu gikomeye, uyu General Neva yatangiye gusaba M23 imbabazi cyangwa se impuhwe ngo ibyo bakora byose basi nibanahagera ntibazafunga umupaka. Ibyo ngibyo ni amakuru y'agaciro umuntu ashaka kubanza kubabwira. Hanyuma rero abo ngaho ni mu majyepfo, nkubwira ko ubungubu noneho urugamba rwahinduye ibyerekezo, ubungubu urugamba rwahinduye isura. Urwari ruri mu majyepfo ariko se mbere Bukavu wahiri Bukavura. Reka mbanze mere mu mujyi wa Bukavu. Kugeza ubungubu umujyi wa Bukavu navuga ngo maze kumera neza kujya ku murongo, ariko nkubwira ko tugiye kujya muri Rubero kugira ngo udahita ugenda. Ngiye kugera muri operation kuri tere muri Rubero, ibintu byakomeye ndaje nkubwira ibyanjye, ariko reka duhere muri Bukavu. Muri Bukavu rero M23 ubungubu umujyi tayari yamaze kuwutunganya kusafisha ku buryo noneho uyu mutwe twaje ntwaro wa M23 wamaze guteguza umuganda tayari hano nyine mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, hano muri uyu mujyi. Uyu muganda rero rusange ukaba uzwi nka Sarongo, hano bawita Sarongo. Hanyuma rero uyu muganda ukaba wemerejwe mu nama abahagarariye mu 23 rero bagiranye n'abayobozi ba societe civile hano muri Bukavu. Bikaba biteganyijwe rero ko uyu muganda uzaba tariki 20 Gashyantare 2025. Abaturage bose rero bakaba basabye kuzitabira, cyane ko uzakorerwa imbere y'ingo zabo ndetse n'ahandi yahurira abantu benshi. Undi mwanzuro wafatiwe muri iyi nama yabereye muri hoteli yitwa New Riviera nuwo gusaba abafite intwaro bishe mu ngi Bukavu ko bazirandika bakishyikiriza M23. Ngira ngo mu minsi ishize ndimo ndabereka ka video ka FRDC yamaze gutsindwa neza, ikemera ko ibintu byanze, ikemera ikamanika amaboko, kuko yari maze kubona bagenzi babo banze kumanika amaboko. M23 yabakoreye urusasu rw'akabuno, bamwe baragenda biroha mu mugezi wa Rusizi. Ngira ngo iyo video mushaka kwa mwarayibonye, abandi batsinda hakurya y'umugezi, abandi bariyahura mu Kivu. Ndakubwiye ngo hariya urusasu rwari rumeze nabi. Ubwo rero M23 kandi ikaba yasabye abaturage b'i Bukavu gusubukura ibikorwa by'ubucuruzi ndetse bamenyesha ko izakomeza kubarindira umutekano kuko idateze kuva muri uyu mujyi. Abarwanya M23 kandi bakaba bari kugenzura umujyi wa Bukavu, bari kugenzura kuva ku itariki ya 13 Gashyantare 2025. Ubwo rero kuri uyu wa 18 Gashyantare bafunguye inzira mu kiyaga cya Kivu ihuza Bukavu na Goma. Nkubwira ngo ubungubu abaturage ubwato bwa mbere bwahagurutse ahangaha igoma bwerekeza i Bukavu. Ubungubu rero abaturage mbese amato
mu mazi ibintu ni munange, ubu ngubu ni ukwisanzura umutekano none ubu nta gikoma abaturage, mbese abaturage basubiye mu buzima busanzwe ndetse bwiza kurenza ubwo babagamo mu gihe hari hakiri mu gihe haragikontororwa n'aba basirikare b'iki gisirikare cya Kongo. Ubwo rero twagiye ku kibuga cy'imirwano ku rwambariro cyangwa se muri battlefield, aho ibintu bibera, aho urugamba rwambaranira, ahari imiripuko, ahari ikintu kita za Katyusha, ahari za M22, ahari za BM21, aho imitutu y'imbunda irimo irareba bamwe, aho umuriro w'isasu ry'izuba, isasu rimo rirarya abandi rindasize bagenzi babo. Imirwano rero hagati y'umutwe twaje ntwari 23 n'ihuriro ry'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC ndetse n'abambari bazo cyangwa se abarwana ku ruhande rwazo, ikaba yongeye kubura muri teritwari ya Rubero. Nyuma y'igihe kirekire rero iki gice nakubwira ngo cyari gifite agahenge. Merutse kuguha amakuru y'abadepite baherutse kuza hano ahitwa Ibeni. Abo badepite rero bakaba bari baje, n'abadepite batatu barimo umugore umwe, ngo bakaba bari baje gutera akanyabugabo ingabo ziri ku rugamba kugira ngo baze batake muri teritwari ya Rubero, cyane ko 23 imaze igihe ihakontorora. Ni nyuma y'igihe rero Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, perezida w'iki gihugu aka Faci, amaze gushyiraho guverineri mushya w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru witwa General Somo Kakule, ndetse ngo akaba ari n'umuparakomando ukomeye. Ubwo rero yazgiraga muri teritwari cyangwa se hano Beni, uyu mugabo aho kugira ngo ahita atangiza urugamba rwo kubohora Rubero kugira ngo abone kumanuka no muri za teritwari za Rutshuru kugera Goma, uyu mugabo yabanje kwikorera imihanda, abanza kugaragara afite imyiko, afite amasupana, nibara amasupana, nibara amapiki na za Caterpillar zose, ari kumwe na ba gitifu na bakonse bose. Sinakubwira abaturage barangije bakajya bamwitegereza bakavuga ngo ayayayaya, ngo uyu nguyu ntago ari umuyobozi batuzaniye, ati cyangwa se ni umuyobozi, ni guverineri, ariko uyu nguyu nka Cirimwa, uyu nguyu si guverineri militaire, uyu nguyu bari bamutuhaye ngo abanze abohore ibice byacu byanyazwe, none dore yigiriye mu gukora imihanda. Kumbe wa mugabo reka ajye gukora imihanda, yari afite tekinike agira ngo abanza yobye M23 bagira ngo koko yabatinye cyangwa se ari gukora imihanda. Kumbe umugabo yakuraga imihanda yo kunyuzamo ibifaru. Nyuma yo gukora iyo mihanda rero, umugabo yesa kubitamo ikintu cyitwa ibifaru, ahita kubitamo amarandi kuruza ariho imbunda, none uzazini ngo karahabutaka, ngo babamuzaniye noneho na za BM21 cyangwa se zazindi bita sabasaba. Umugabo ngo ahita zimanura muri teritwari ya Rubero. Asasa noneho atangira kugaba ibitero byo kwataka M23. Amakuru akavuga ko izi mpande zombi rero ngo zaramutse zirwanira mu duce twahitwa Mambasa, Ndoruma na Rubango. Aha hose rero M23 ikaba yariyo yarisanzwe ihakontorora. Ikosa rikomeye cyane kuri M23 ni gute ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zavuye muri teritwari ya Beni zikarinda zibasanga hano Mambasa na Ndoruma, mwari musanzwe muhakontorora. Ubutasi bwanyu byagenze bite? M23 reka yarisanzwe igenzura n'ubundi ibice bitandukanye nk'akitwa Matembe, akitwa Timbo, akitwa Vitolovya ndetse n'akitwa Nduta kimwe na Alimbongo. Yarisanzwe igenzura rero kuva mu mpera z'umwaka ushize. Iyi mirwano yo muri Rubero ikaba yongeye kubura nyuma y'imirwano ikaze n'ubundi yari imaze iminsi iri kuba hagati yo muri Mutarama ndetse na Gashyantare, igasigaye mu 23 yigaruriye ibyo bice byinshi byo muri teritwari ya Rubero, ndetse kugenda ukamanuka kanigarurira umujyi wa Goma na Bukavu. Bakurikiranira rero iby'iyi ntambara n'izi nyeshyamba zirwanira cyangwa se zirwana n'ingabo za leta, bakaba rero bahuriza kukuba ufungura imirongo y'urugamba mu gice cya Ganoru, biri mu rwego rwo kongera kwigarurira umujyi wa Butembo uherereye mu birometero bibarirwa mu ijana uvuye mu duce imirwano iri beramo. Usibye rero iyi mirwano yo muri Rubero, amakuru akaba avuga ko nanone ingabo ku rundi ruhande zikaba zari zihanganye mu bice bikomeye cyane. Ubwo twamanutse muri cyose muri Kivu y'Amajyepfo ahitwa muri teritwari ya Fizi, ngo naho ibintu bikaba byari bimeze nabi, ngo aho inyeshyamba rero zakomeje gukurikirayo izi ngabo za FARDC kugera muri teritwari ya Huvira, ari naho twatangiriye mbabwira ko uyu mugabo witwa General Neva afite ubwoba bw'uko M23 niramuka
icirwaho ikagera muri biriya bice akontorora cyangwa se muri biriya bice by'umupaka wiwe Burundi buza kuba bumaze kugotwa, cyangwa se cyane ko kuva Uvira winjira hano i Bujumbura mu mujyi neza ari igihe gito cyane, ari ibirometero bike cyane. Nguko uko urugamba rumeze aho ngaho muri Kivu y'Amajyaruguru, mubwiye ukuntu muri Rubero byifashe, ariko nanone nakubwira ko nkiri muri Kivu y'Amajyaruguru kugeza ubu ngubu ingabo zidasanzwe za Uganda nazo zamaze kwinjira mu mujyi wahitwa Bunia ufatwa nk'umurwa mukuru w'intara ya Ituri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Aya makuru rero akaba yemejwe n'umunyamakuru witwa Andrew Mwenda, akaba uyu Andrew Mwenda rero watangaje ko yavuganye n'umugaba mukuru w'ingabo za Uganda General Muhoozi Kainerugaba usanzwe yari inshuti ye ya hafi cyangwa se inshuti ye ya bugufi. Uyu Andrew Mwenda akaba yagize ati nahoze mvugana n'umugaba mukuru w'ingabo General Muhoozi Kainerugaba ashaka kumenyesha ko igihugu ko ingabo zidasanzwe za Uganda zinjiye mu mujyi wa Bunia uri mu burasirazuba bwa Kongo umurwa mukuru w'intara ya Ituri, ndetse yari yatanze isezerano yarisohoje. Ngira ngo mu minsi ishize nibwo Muhoozi Kainerugaba yari yavuze ko ngo igisirikare cya Uganda mu minsi mike kiza kuba kimaze gufata umwe mu mijyi, nacyo kiza kuba kimaze gufata umwe mu mijyi muri Kongo. Mbese Kongo yabaye kame nkabyinane niko navuga mu gihe tariki ya 15 Gashyantare 2025 General Muhoozi nyine ibingibi aribwo yari yabitangaje. Hanyuma rero uwo munsi Mwenda yasobanuye ko intandaro y'ubutumwa bwa General Muhoozi ari uko ubwumvikane buke bwabaye hagati ya leta ya Uganda n'iya Kongo zari zaremeranyije ko abasirikari babo bazajya kurwanya imitwe yitwaje intwaro yica abaturage muri Bunia tariki ya 5 Gashyantare. Kongo irabihindura ibingibi byose ibivamo. Uyu munyamakuru rero yagize ati kwemeranyijwe na leta ya Kinshasa kohereza muri Bunia UPDF kuwa 6 w'icyumweru gishize bahagaritse ubutumwa ku munota wa nyuma. Abaturage bari kwicwa bavuga urunyakitara urubanza rururimi. Kuri uyu wa 17 Gashyantare 2025 rero ubuyobozi bw'ingabo za Uganda ziri mu bikorwa byo kurwanya umutwe w'iterabwoba wa ADF muri Kongo bwahuye n'ubw'igisirikare cya Uganda muri Ituri baganira ku buryo byakwagura ibi bikorwa. Umuvugizi w'ingabo za Kongo muri Ituri yitwa Lieutenant Jules Ngongo yatangaje ko atari ubwa mbere ingabo za Uganda zigiye gukorera muri iyi ntara. Ati n'ubutumwa rero buca amarenga ko habayeho ubwumvikane bwo kohereza abasirikari muri Bunia. Kuri wa 18 Gashyantare kandi hagaragaye amashusho y'imodoka z'ingabo za Uganda n'ibifaru yerekeza mu mujyi wa Bunia, ndetse wahungabanyijwe kenshi n'imitwe irimo ADF n'uwitwa Codeco. Amakuru nkubwira ngo ari kumira andi kubera iki rero? Bikaba rero ari andi makuru hano ntagenda ntakubwiye muri izi update naje kukugezaho. Ayo rero na makuru avuga ko M23 tayari nayo iri mu bikorwa, ikaba yahamagaje indi mitwe yose itavuga rumwe n'ubu butegetsi bwa Kinshasa ko ishobora kwiyunga kuri M23 kugira ngo barengere abaturage barimo barahohoterwa mu bice bitandukanye, ndetse kandi bagakomezanya mpaka bakava naho ubutegetsi bubi bwa Kinshasa, ubutegetsi bwa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na bagenzi be bivugwa ko ari ibisahiranda cyangwa se ngo arabigwizaho imitungo gusa. Ni itangazo rirerire cyane ryashyizwe hanze n'umuvugizi wa M23 mu rwego rwa politiki, akaba yitwa Laurent Kanyuka, ariko wabishyira hanze mu buryo bwo kuvugira AFC 23. Muri make nk'itangazo rya AFC. Ndakubwira kandi ko mbere yo gusoza izi update nari nkuzaniye, ndakubwira ko uwitwa Minisitiri Kayikwamba Therese Wagner akaba Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Kongo, umugore Tshisekedi akunda cyane. Uyu mugore rero ngo akaba ari mu gahinda gakabije cya kindi bita depression yo ku rwego rwo hejuru, yo ku rwego mpuzamahanga, nyuma yuko ikipe ya Arsenal yanze kuvugana nawe.
ibi byagenze gute? Ikipe y'umupira w'amaguru ya Arsenal ikomeje gushinjwa gusuzugura bikabije guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kubonana na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Therese Kayikwamba Wagner kugira ngo baganire ku masezerano yayo n'u Rwanda. Therese Kayikwamba Wagner ni Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'iki gihugu cya Kongo wari i Londres muri iki cyumweru gishize rero kugira ngo agaragaze impungenge z'uko z'u Rwanda ku gushyigikira umutwe wa M23. Yavuze ko yagerageje guhura n'abayobozi ba Arsenal kugira ngo baganire ku masezerano yo gutera inkunga ikipe ya Visit Rwanda, ndetse yavuze ko ariko Arsenal yari imwe mu makipe azwi cyane ku isi muri Premier League ifite abafana benshi muri Afurika, ndetse yahisemo kutamusubiza. Arsenal yahisemo kudasubiza Kayikwamba. Guverinoma ya Kongo yakunze gushyikiriza raporo itavugwaho rumwe n'impuguke z'umuryango w'abibumbye. Yavuze ko abasirikare ba leta y'u Rwanda hagati y'ibihumbi 3 n'ibihumbi 4 bafatanya na M23 mu burasirazuba bwa Kongo. Icyakora u Rwanda rwakomeje guhakana ko ingabo zarwo zinjiye muri iki gihugu, kandi ruhakana inshuro nyinshi gutera inkunga inyeshyamba za M23, zo zemeza ko umuterankunga wabo wa mbere ari guverinoma ya Kongo, kuko ariyo bambura ibikoresho bya gisirikare ikoresha iyo babitaye. Wagner Kayikwamba yabwiye ikinyamakuru cyitwa The Guardian ati twasabye guhura na Arsenal ariko ntibatuvugishije cyangwa ngo bemere ubusabe bwacu, ntabwo twabonye igisubizo. Ikigaragara rero nuko badashaka guhura natwe, nibashaka nibahure namwe. Umwe mu bagize itsinda rya diaspora y'abanyekongo i Londres wasabye ko izina rye ritatangazwa, yavuze ko igisubizo cya Arsenal ari igitutsi gikabije kubo. Yavuze ko ari miliyoni z'abafana mu gihugu kingana n'Uburayi bw'Uburengerazuba. Ibinyuranye n'ibyo rero, iyi kipe ikomeye mu Burayi ifite amasezerano n'u Rwanda yitwa Bayern Munich mu Budage, yo ivuga ko yohereje abakozi babiri mu Rwanda gukurikirana uko ibintu bigenda, kandi iri kuvugana na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Budage. Imbere y'uko Wagner agera i Londres, yari yasabye abayobozi ba Arsenal guhagarika ibyo yise amasezerano ariho ibizinga by'amaraso ariyo Visit Rwanda. Hagati aho rero biteganyijwe ko amasezerano ya Arsenal n'u Rwanda muri gahunda ya Visit Rwanda yatangiye kuva muri 2021. Bivuga ko rero afite agaciro ka miliyoni 10 z'amapaundi ku mwaka, ndetse akazakomeza kugeza umwaka utaha. Ayo masezerano vuga ngo ibyo Kongo byose yigira byose ubu ngubu turayifite. Nuko nguko rero update z'uyu mwanya zimeze, nuko nguko ibintu bihagaze. Imirwano muri Rubero imeze nabi, FARDC barimo barayotsa igitutu, ariko nkubwira ngo niyo nubundi yateye. FARDC niyo yateye muri utu duce twari turi kugenzurwa na M23. Ubu ngubu rero M23 nayo ngo ikaba irimo irabashushubikanya hano Mambasa, Ndoruma na Robango. Ibintu rero induru zikaba zirimo ziravuga Wazalendo ngo bihishe mu myobo barimo baripfurika, mu gihe abarundi bazamutse kwifatanya nabo bo ngo babuze n'inzira byibura ishobora kubageza muri ibi bice bashobora gusanga bo bagenzi babo bya Uvira, byibura ngo barebe ko bakwiyambukira bakitahira. Ubwira ngo rero reka ngushimire cyane, kora like, share, comment, ukore na subscribe kugira ngo tujye duhura no mu zindi update ziba zigezweho. Nitwa Romeo Storyteller, mutangazaji wa habari RPG cyangwa se Rocket Propelled Brunel. Dusubire no mu zindi updates.